Si ibintu ankoreye, azi uwo ndi we? Si ko ari uyu nguyu bambwiye? Hazagira ikintu na kimwe uvuga ku byakubereyeho hano. Uri kunyumva neza? Ndakumva. Kurura ibi bitwi byawe, bigira gutya, bifate, yafate, yafate gutya, kurura. Ibyo ndi kukubwira uri kubyumva? Uburyo rero ndi bugufashemo ni ukugira ibanga, kubyumva, ntagire umenye ko ndi muzima. Ubundi wamviriye mu rugo ukagenda, wamviriye mu rugo ukagenda, byibura ko byapfa ko mu mutuzo n'amahoro. Nguheke. Gerayo. Halo? Mwiriwe neza. Mwiriwe. Ni Mariana tuvugana? Yego. Ni wa mukozi wigeze kugera aho ngaho ari mu iperereza. Yego. Urasabwa kuwa kabiri saa 3. Saa 3 za mu gitondo turagukeneye ku biro byacu. Uri kunyumva? Ndakumva cyane. Ndagusaba kuza ufite irangamuntu, ufite n'icyemezo cy'umukuru w'umuryango, ufite n'icyemezo cya kindi baguhaye wipimishiriza utwite. Yego. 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 Ndumva nta kindi, kuwa kabiri saa 3. Yego. Sawa, murakoze. Nawe urakoze. Gusa noneho mwana, uriya musazi, niba ari gatumwa, niba ari kawutindi, niba ari iki, niba baramuneherereje, niba ari ibizimu noneho nkorera byamwohereje, nicyo ubu ngubu ntaramenya. Mana we, agiye kunzengereza. Niba ndi bujya mu bapfumu kugira ngo amvire aha, niba ndi buza n'abayobozi, nicyo ntarabasha kumenya. Ariko agiye kongera pe. Ariko reka mpamagare Patrick nawe. Patrick, Patrick, mana yanjye! Ako Patrick, igihe mba nahamagariye ni ukuvuga ko urwaye amatwi. Icara hano, icara hano tuvugane. Patrick, bite? Meze neza? Meze neza. Patrick, ko kare nahoze mbona uvugana na wa musazi cyagiye nje kukureba, kandi ko numvaga avuga amatakaragasi, uriya musazi hari ikintu mwaganiriye? Wapi, nari ndi kumureba ari gutwara ikimodoka cyiwe. Patrick, mbwiza ukuri, nta kintu yigeze akubwira? Nta kintu yambwiye. Oya, uri kubera ako niba Ni ukuri nta kintu yambwiye. Niba Yari ahagaze ari gutwara ikinuza cyiwe, nta kintu yigeze nimba ambwira. mba ndi kukubwira neza, kubera icyo ushaka gutuma ndakara koko, eh? Kandi nta kintu yambwiye. Ubu se ubona atari wowe utuma ndakara? Yakikubwiye, kuko naje mbyumva. Burya naguhamagaye hashize iminota ariko kumva, kandi nutuma ndakara biraba bibi. Nta kintu yambwiye, yari ahagaze ari gutwara ibinuza byiwe. Patiri, uri gutuma umujinya wanjye uzamuka, uri gutuma rwose. Nose ndakubwira icyo atambwiye? Buretse, ngiye kugukorera ikintu, ngiye kugenda ngo upfunde mu iriya tuwarete nutambwira ikintu yakubwiye. Kandi yabikubwiye, ndabizi, kuko nasohotse hano mu nzu mpagaze hano ndimo kubumva. Nta kintu uriya muntu yambwiye. Patiri, ndi kukubwira neza, ubu ndimo kukorohera. Igihe cyo kukwinginga nikirangira uri bubone nyoko uwo ndiwe. Uriya musazi, icyo nshaka kumenya ni iki yakubwiye hariya? Nasohotse mu nzu ndimo kubyumva. Ni ukuri ko Imana nta kintu yigeze ambwira. Ese Nta Patiri, kintu yambwiye. uragira ngo nkuzirike, uragira ngo nkunige gutya kugira ngo ubashe kunyumva umwuka nkuheze? Yego, nibwo uri bubashe kunyumva neza. Mbese ndakubwira Ibi bitwi icyo byawe, icyo ndi kuvuga ntabwo kiri kubyumva. Ha, njye Njye nta kintu uriya muntu ndakurambiwe, yambwiye. ndakurambiwe. Uriya muhungu, uriya mugabo ni iki yakubwiye? Uriya Nta kintu musazi. yigeze ambwira. Ariko ubundi ni iki mupanga buri segonda hano aha? Ubundi uriya musazi aramara iki hano mu rugo rwanjye? Ni wowe wamuzanye, Patiri? Ko nabonye aza se nanjye ko mwamubonye ko ariko namubonye. Patiri, ni wowe wamuzanye? Nta nubwo muzi nta. Hanyuma muhagararanye hano mari, erega nababonaga mbona ari kuvuga Mbese ko adatwaye njye bya nari mpagaze hariya, dore dore. Ava hariya hirya atwaye ikintu uza kiwe. Yazanywe hano ni Aragenda iki? hariya, ntabwo mbizi. Tugende. Njye sinzi Uransobanurira. icyo. Haguruka, urabisobanurira neza. Nakwinginze kirahagije, Patiri, narakwinginze. Patiri, urambwira ukuri cyangwa nkunagemo aha ngaha? Njye nta kintu twigera tuvugana n'uriya muntu. Mucengezemo nibyo ushaka. Mbwira ukuri rero nonaha, mbwira ukuri. Hagarara hano, mbwira ukuri. Rwose ndakubwira ukuri. Rega nakubonye murimo kuvugana hariya. Ariko nta kintu twigeze tuvuga. Kuki uri gutuma binkomerera? Kubera iki? Twari mu modoka rwe, nta kintu twigeze tuvugana. Patiri, wikina nanjye, wikina nanjye. Uri kunyumva neza? Ndakumva. Injiramo hano, urinjira, ntiwinjira? Urambwira ukuri, ntukumbwira? Rwose ndakubwira ukuri kuri kawe. Patiri, ndabizi erega nabumvaga. Ese ubundi kubera icyo utari kubimbwira? Ni wowe wagiye kumubwira ko ntari nyoko? Rwose ntabwo uri mama. Kandi ari wowe wagiye ukamubwira ko ntari nyoko. Uriya musazi ntabwo ariko yabimubwiye, nakumvishe. Nta n'ikintu tujye tuganira n'uriya muntu. Hanyuma koko se ubona nari nyoko? Ndi nyoko, narakubyaye, narakureze, imyaka 12 irashize nkurera. None wowe uri kunzara y'ibintu byo kumfungana umutwe. Uri umaze kubyimba se, agatuza kikweze kakuze. Rwose ndakubwira iki atari kukubwiza ukuri? Icyo nshaka kumbwira nibyo uriya musazi yakubwiye. Nta kintu yigeze ambwira, nanjye nta kintu yigeze ambwira. Injira, injira. Uravuga, ntuvuga? Rwose ndavuga iki kandi? Uravuga, ntuvuga? Ndavuga iki se? Patiri, ngenge kugucengezamo nkutemo, sibyo ushaka? Jyamo, jyamo, sibyo ushaka? Jyamo. Ntabwo uvuga ukuri. Rwose ndavuga ukuri kuri. Ntabwo uvuga ukuri. Ndavuga Mbwira ukuri. ibyo yakubwiye. Nta kintu yigeze ambwira. Mbwira ibyo yakubwiye, kabwirwa inkuru mbi. Kandi nta kintu yambwiye. Jyamo he, ngenda birambiwe, njya bihaze, ndaguhaze. Nushaka umvire no mu rugo ugenda. Igihe nakwingingiye he, mwana we, ye baba we. Patiri, ndakurushye, ndakurushye. Ndongeye gushaka amazi ngukarabe, ntukarabe niba utagishaka kumbwiza ukuri. Harya niwe bita Mariana? Yego. Ibyangombwa nagutumye wabizanye? Nabizanye, ngibi. Ah, impapuro wipimishirijeho ziri hehe? Izo nipimishirijeho ntabwo nabashije kuzibona kuko haciye imyaka myinshi cyane. Ntabwo nazibonye. None ko nazo tuzikeneye, nta n'ahantu waba warazishyize? Nashize kuri email. Okay, ngaho zimpereze, zimpereze vuba kuko ndi gushaka kwakira abandi. Akira, urareba. Okay. Nese ko ntabyo mbonye hano, wabyariye hehe? Nabyariye kwa Nyirinkwaya. Nabyaye ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa 10 2010. 2010. Okay. Bo rero bugiye mu rugo, nitugukena tuzongera tuguhamagare twitabe. Nyakubahwa muyobozi, uwo mwana wanjye umbwira azaboneka? Wowe taha, tuzakubwira kuko turacyari mu iperereza. Murakoze. Okay. Mbwira undi yinjire. Rero ndabona yambaye agapira keza. Keza ko mama yambujije kuyambara, sinzajya yambara papa yaje, noneho atansanzemo yahita akankuramo basubira muri bya bishwanya by'ebyiri ngo. Mbese ubwo ifite ari ingahe? Sibaye imipira ibiri se na ya shati. Kuko ni keza pe. Ese Patrick, ejo bundi ko nasanze na mama muri gutongana, byari byagenze bite? Aha yari ari kumwe arambwira ngo nimubwire ibyo umusazi yambwiye, kandi nta kintu nigeze mvugana n'umusazi. None se kuko uwo muntu umusazi mwaravuganye? Mvugana iki se nawe ko yaje kwa kundi nabo bamubonye nk'umusazi ariko yahoze ameze. Ko nta kintu navuganye nawe. Ukuntu byatangiye. Njyewe yaje asanga mpagararanye nawe, mpagaze ruguru arimo arazenguruka afite ikintu cy'imodoka cyiwe. Mama aje atubonye mpagaze gutyo, araza arancushubikana muri toyi ngo agiye kubonamo ngo mubwire ibyo umusazi yambwiye. Rero twavuze menshi. Cyane shamba, sinaguherukaga. Rero hari ibyo natarutse nanibagiwe, amakuru y'abana. Abana bari aho bameze neza, nta kibazo. Na Patrick se? Na Patrick ameze neza. Ameze neza. Ahubwo se mwebwe abana bameze bate n'umugabo? Ameze neza. Ariko nyine ndashaka umbwire amakuru ya Patrick neza. Patrick ameze neza. Ameze neza. Eh, ameze neza, nta kibazo. Kurumva se wakomeje kumbaza kuri Patrick, byahenze bite? Uri kumbaza Patrick, Patrick ameze neza rwose, nta kibazo afite. Dusigaye twumva amakuru ko Patrick afata nabi. Ariko nk'ibyo mbibikura irishajya koza icyo nkunda abagore b'inahangasha bagira amagambo, niyo mpamvu tutazambara mu muhanda ngendana n'abagore kururi wanjye na hehe na hehe, bagira amagambo pe. Cyokoze reka nkubwize ukuri, hano hanze iyo nkuru yaranamenyekanye. Ubu nyine mwirirwa munaramyeho abantu b'inaha bose, inkuru yabaye ngewe tu. Ariko isi ubundi bamenya ibyo mu rugo rwanjye bate? Kari icyo nibaza, bamenya bate ko nta mugore ugenda iwanjye, ko iwanjye mba ari n'abana banjye, ko n'umugabo wanjye adahari yibereye mu ntara, yibereye mu kazi, iby'urugo rwanjye babimenya? Nyamara byaramenyekanye. Ibiki se? Byaramenyekanye. Ibiki nibyo mbaza. None se wa mugore wabibwiye? Ibiki nyine nicyo kintu ndi kwibaza, ni ibiki? None se ariko wowe menye yuko bigiye kuzamenyekana. Icyo nzi cyo ni iminsi mikeya mbese, donc iri kubarirwa hano ku ntoki, ubundi byose bigahita bimenyekana. Bamubere. None se uwo musazi wari uhagaze uri kumureba? Njyewe nari mpagaze ndi kumureba byonyine. Ntabwo mwavuganye, nta kintu na kimwe Nta mwavuganye? kintu twigeze tuvugana. Mama araza aragujyana ngo ajye kujugunya muri toilette? Ngo nimubwire icyo umusazi yambwiye. Ehe, ko numva se ari we waba wasaze, nta kintu uwo muntu mwavuganye, habe na kimwe? Habe n'akantu, ni ukuri kw'Imana, habe n'akantu kangana urwara twigeze tuvugana. Njye numvaga mwaravuganye da. None se? Uriya muntu wabona mwavugana iki? None se ni icyo mama mwapfuye ku buryo ajya kujugunya muri toilette gusa? Nta bindi, ni ibyo ngibyo. Ihangane pe, ihangane, bizarangira. Ihangane rwose, nuko. Ubu abashaka ko nijya kuvugisha papa mubeshye, simubwize ukuri. Ariko njyewe cyagenda nashaka kuvuga ngo umubwize ukuri, urabyanga. Nari kumubwiza ukuri. Ari umutinya cyane. Siyari kundisha rirara amase n'ari amaganga y'ibyema. Mama, ariko ntukamutinye ngo ukabye. Siyamutinye ngo nkabye? Ntugakabye. Ko yari agiye kuna muri toyi. Ariko n'ubundi papa yabimenye, ntabwo yagukorera ibintu birenze, kuko yaba yamenye ukuri, kuko ashobora kumenya ukuri Azakumenya agahita cyangwa gute? Akazamutunguye. Ko atajya aduha phone ngo tuvugane buri gihe buri uko Ariko niyo bavuganye. yaguhaye phone ngo muvugane, amahirwe ntabwo wakoresha nkuko yaguhaye. Wajya kubivuga se ntibakujugunye muri toyi? Wowe barakumva, ibintu byose babyumva, ariko se njye? Nanjye nta gakenyumva. Mama ndashaka yarashaka kuntwara nkawe. Si wowe se ubitera byose kugira ngo ntibakumve? Ariko njye ndakurwanirira, mbese wagira ngo nawe njye njye gutererana? Barakubuza kunyegera ukampamagara. Mbese nyine njye mba nshaka kukurwanirira, ibintu byose nyine tukabigendana. Ibyo rero byo bituma mugirana ikibazo na mama wawe. Mbese we ntabwo ari mama wawe? Ni mama, ariko ukuntu amfata wagira ngo ntabwo ari mama. Njye ndacyafite icyizere ko ari mama wawe, nkaba na mama wanjye. Yego, nubwo nyine byose biriya biba. Aho kajya mu kiganza gukora utundi turimo utansanga muri salo, bikaba intambara. Se koko Patrick si musaza wanjye? Se mama najyana kintu kumpisha, se buriya muntu ntabwo bavuganye? Nta mutima ndwaye ngo nzagwa muri koma, nta magi metse, ikizamenyekana kizamenyekana. Ndabizi abagore b'inama shyara aba yabishe. Yabishe yabajogonyoye. Icyo ntacyo bimbwiye, si binandeba. Muzavuge papa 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 papa, n'ubundi bizashira mu magambo. Nyaha, umunsi umwe tuzabibona. Ibyo uri kwitakuma ngo ni amagambo byagiye hanze ku karubanda, twese twabimenye. Hanyuma ubwo nawe bigukuye iwanyiriye ikavumu, icyo ari cyo kikuzanye iwanjye ngo bari kumvuga, bari kumvuga. Reka nigendere, muvandimwe. Ahubwo si ubwo wowe wari utandukaniye he bari kumvuga? Ubu ntiwasanga nawe wari untaramanye nabo. Ni inama nakugiraga, uhindure n'imyitwarire. Iyihe? Igihe ako se noneho uje no kunyigisha? Madamu, mbabarira, taha iwawe n'ubundi rwose, mbabarira. Njyewe iyo umuntu ashatse kwinjira mu bintu by'urugo rwanjye turashwana. Reka Ko simba nigendere, utanyita simba nshaka ko umunyamagambo. ibintu by'urugo rwanjye bijya hanze. Umva, mbabarira, genda, ihute, mvira mu rugo. Ndabizi ko mwese muba mubunzwa n'utugambo. Ihute, sohoka, genda. Ariko ko nakomeje kwihagararaho, mwana yanjye, nkinangira, uriya mugabo akaba ageze mu nzira arimo kuza, akaba yamamaga ambwira akaje. Hanyuma wasanga uriya mugore yaramvuyemo akabivuga, uriya mugabo namukizwa n'iki?